ndabasuhuje nanone ikaze cyane kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ngiye kubabwira utuntu turenze kamwe tubiri dutatu. Iyo wenda uri umucuruzi cyangwa se ukora ikintu kindi ufite aho uhuriye n'amafaranga, ugakaraba amazi arimo amazi y'umuceri. Ibi bintu nabibabwiyeho, byanze bikunze ubona impinduka. Icya kabiri, iyo ukunze gukoresha amazi arimo umunyu kuyakaraba nijoro, noneho mu gitondo ukayakaraba avanze n'ifu y'umudarasini, ubona impinduka, haba mu rukundo, haba mu bijyanye n'amafaranga. Noneho ugakunda gukoresha n'umushengesha. Nababwiye uburyo butandukanye bwo kuwukoresha, cyane cyane ibibabi, kuko ibyo ibibabi bikora si kimwe n'ibyo ifu yawo ikora. Nayo ifite ibyo ikora, ariko n'ibibabi bifite ibintu byinshi cyane bikora. Ikindi noneho wakora ni igiki? Nigeze kubabwira ku mazi arimo coconut, ufashe coconut ukayitobora none ugakura amazi, ima amazi yayo ukayavanga n'ubuki, ukabivanga ukabitereka nyine ukajya ubibika, none ukabyisiga nko mu ntoki ugiye gucuruza. Umva nshuti yanjye, urayabona pe, urayabona. Ikindi kintu kamera bita basilic, nakababwiyeho kenshi, muzajye mugashaka mugatere, ni keza cyane. Cyangwa se utabonaho akagura, kuko nabonye mu magroteka amwe n'amwe ntazo bafite. Nabonye bazilike batakunze kuzirangura kubera ko zirahenda, bazilike zirahenda. Uzajya zibona ajya zifata neza, cyangwa se aheho na bagenzi be ushobora kujya kuzigura mu isoko, ukagura wenda biterwa n'ubushobozi umuntu afite, ukagura nk'inusu cyangwa se nirobo barayitanga, warangiza ukazishyira ukazifunga mu gasashe neza. Niyo waba udafite frigo, zimara igihe kinini, nkuvuga ngo uzitera utuzi duke cyane, kuko iyo zigiyeho amazi menshi zigahura n'icyokere cyo mu isashe zirabora. Ariko iyo zibitse mu isashe neza zishobora kumara igihe kitari munsi y'ibyumweru bibiri. Urabyuka rero mu gitondo ukaba wakaraga nk'akababi kako mu ntoki, ariko biba byiza kuyikoresha iteye, uyisaruye ako kanya. Ikindi kandi igira imiziririzo. Iyo wenda wayiteye nk'ahantu kwa kundi utera nk'ururabo nko kuri bariko, noneho umuntu akaza akayikoraho yagiye mu mico mibi, cyane cyane y'ubusambanyi cyangwa se n'indi mico ya yindi ikarishye, ya yindi navuga ya mico ikarishye, nyine umuntu ashobora kuba yatukanye undi akagenda agakora ikintu kibi. Nizere ko mwumvise iyo nshatse kuvuga. Byanze bikunze yayikozeho, ukayikora ntabwo ishobora kugukorera, bisaba ngo uyitere ahantu azajya ayikoraho wenyine, cyangwa se ikaba ikorwaho n'abantu bo mu rugo ariko wizeye. Ni abana, ni madamu se, ni umugabo, ni abavandimwe, ariko nabo ukaba uzi neza ko batajya mu iyo mico mibi. Irakora sana. Nzi ko mumaze kumenya byinshi nko ku bantu bacuruza. Ni ukuvuga kandi iyo ubikora ukabona bitagenda, ibyo ari byo byose aho hantu haba hahumanye. Hari abantu wenda n'urugero bacururiza nk'ahantu, noneho nka mugenzi wawe akabona birimo biragenda, akaba yakugirira ishyari akahahumanya. Nababwiye uburyo bwinshi bwo kuhahumanura. Hari ubwo ushobora gukoresha umucanga uvanze n'umunyu ariko wo mu nyanja, ariko utabona wo mu nyanja yakoresha n'usanzwe wo mu gikoni. Ushobora kubitoba mu mazi, ushobora gufata wenda nko mu ntoki nk'amashyi yuzuye y'umucanga, noneho ugafata n'ishyirimwe ry'ikiganza kimwe muri make, noneho ukavanga na wa mucanga, ukabivanga neza, ukavanga mu mazi, noneho ukagenda ugakoresha isuku hahantu ukorera. Noneho nko ku bantu batuye ahantu hari ibimera, bwo nababwiye ibintu byinshi ushobora gukoresha. Ushobora gukoresha ikirogora ukagisekura, noneho ukagitoba mu mazi, wenda harimo n'umugombe, noneho ukagenda ugakoresha hahantu hawe, ukahakoresha isuku y'amazi arimo ino miti. Byanze bikunze harahumanuka. Maze kubigisha uburyo bwinshi ushobora kwivura, uburyo ushobora kwirwanaho wenda ikintu cyakubayeho, oya ndabizi turwanwaho n'Imana, ariko wenda ikintu cyakubayeho cyangwa se ikintu kikuguyeho, ikibazo cy'ingutu kikakugwaho, maze kubabwira uburyo butandukanye bwinshi bw'uburyo umuntu yakwitabara.
hanyuma ubuzima bugakomeza, icyubahiro kikaba icy'Imana. Ariko kandi ubikoresha usenga, ibyo byose ukabyanga, umva rya sengesho ryanga ikintu kimaze kukwigarurira, rya sengesho ryanga ikintu kimaze kukubaho, kimaze kukugira imbata. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.